The moment you are fighting for a real cause, you are defeated when they start lying. Yeah, you don't start lying when they say correct. I hope we get that, we come from God to just say start lying. Anytime, drop it and not do it. Muka po kinga, muka marede plus. You start lying. You put the Indian notations of your genocide. And you go on here, you go on as a mutual. You hang bara, you go sing there. Quick start time, you turn like a quick start time. But what seems to complete it, I go on ideology of Zima, I go on literature of Zima, had seen that, literature of Zima. By 1994, bumva gakimwe, batekereza gakimwe, bakoraga bimwe. Imyumvire yabo yari kurefu yo hejuru cyane ku buryo the order yatanzwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ubwe wenyine akamuvinga akagira miyove akapuresinga yo first force yamuvinze kuza kwakoreka jenoside ariyo nyarwanda arifa na madaravu yumva ya forces akagena ahantu adashobotse hari risike intambwe yateye n'ibyo yakoze byagaragariye buri musirikare wese warabwiye ko agomba kwitaba kuko ibyo ndibuka nibyo wari ushinzwe ingabo zimurinda ariko yagiye ahagarara mu field tutabizi ariko amuvuga ahantu tutashekeze tutazi kwa mbese ariko ahagarara mu field ya landmines ku buryo yahavuye akihava komanda witwaga Colonel Gashumba atanga uruhare yahaciye n'abasirikare be meza amuturikana aza gupfa. So iyo sayi yonyine yagaragaje ko ibyo ngibyo komanda yagaragaje ko uko byagenda kose uko haba hameze kose inzitane zaba zihari risiki yari ihari ku musirikare niba ari demisitifayide yatanze oda nimumvinde nimuhabe nta kibukore fari yahindica abantu n'interahamwe nimumvinde nimuhagarike jenoside. Kubera imyumvire rero y'abasirikare ba RPF ni myiza cyane, kwitanga ntabwo ari ikintu basabwaga, ni ikintu bari bariyemeje. Ideologi nzima yo kurwanira igihugu no kucyubaka ntabwo ari ikintu basabwaga kuko ni ikintu cyari kibarimo. No kumva ko jenoside itababereye igikwazo, itababereye ubusitako no guteshuka ku ntego no gukomeza kubaka u Rwanda twifuza kandi rubereye buri munyarwanda wese. Guhagarika jenoside cyari ikigeragezo gikomeye cyane, usibye kurwana n'ibindi bibazo byajemo n'abafaransa baje mu kwezi kwa gatandatu itariki ya 2022 bakaza baje gufasha FARC. Ibyo byari bigamije gutera RPF ubwoba, gutera ubwoba RPF kugira ngo ihagarare cyangwa itinye. Noneho FARC ibone imbaraga z'abaje kuyishyigikira ikomeze n'ibyera hamwe bakoreye jenoside nk'uko Kantari yabivugaga kuri radiyo umunsi umwe basesekara rwose twari hari muri Kigali mu ngendo za Kigali basesekara abantu bose barabyumvaga. So guhagarika jenoside rero nta mbaraga zindi zarimo zirenze umutima w'ubwitange, ntabwo ari iz'ibikoresho FARC yari ifite ibikoresho byinshi cyane, Minimwari yari ifite ibikoresho byinshi cyane nta bushake, ariko RPF icyo yari ifite ni umutima ukomeye cyane wo gushobora kwitanga. Buri musirikare ku giti cye intambara zindi zose zararwanywe. Intambara yoroheye ba komanda gukomandinga ni intambara yo guhagarika jenoside, kuko izindi ntambara zibamo gusunikana, zibamo komanda guta umutwe arwana n'abasirikare ngo bajye imbere
nimo nizima mwuguni kugamba ndori kumwa aliko mwaka ya katanosiri niko kwenye msikari wakara pie yali makamana kujitiki gita nga kujitiki hamga sabla kango mwujahalia yarabdi kwa kango jeni mwumani akawajie baka baki tanga ameza tatu nagwa ameza tatu nagwa yo ameza tatu alahula kwa ni akuri kwenye msozi wose kwenye karitse yose kwenye nzu yose kwenye jipangu yose kwenye msozi wose hija no hino kani inawazago mbaga nuku itabu ibite alizago mbaga kumeza zamu sanze mucho waga kajerusindu mwini ya duche baga ya zandugogwe harabago mbaga ducha mwini east zaachi mungo mwenye sera bako meza banya mwini south harabago mbaga kumuza mwini chijiche kichi mbongu na mwishu nari mwiku itani mwini chani kiyose harabari mwini chani kiyose mbufu za tatani kanda ahaba rubaka hose au barwari nako bafite ingufu nyinshi cyane kandi bafatanyije n'abaturage ariko mu mezi atatu nibura byarashobotse kubera ko araki ntabwo yigeze ishobora n'umunsi umwe nijoro nanyu kandi nta munsi nta nijoro ritabagamo imirwano kugira ngo araki ijya muri serire ijya remera kuri stade kwagukwirakwiza kurokora abantu bahari kubera ko nanyu wajya ari hari ari naho daniyeli yari ari ntacyo bakora ahubwo ari abantu bari bahari babapangara kenshi interahamwe zari zimaze kuba muri intwaro bamuhetse amaboko ahubwo arapiye nabo yabacunga ni naho batwarira mu ngo yari ari mu gukoma ni naho arapiye yamurokoreye maze kumurokora nje kumukwego interahamwe kandi zaramushakaga nk'uko zashakaga gato nk'uko zishakaga zimaze kumurokora ati njyewe sinshaka kugwa mu maboko y'inyenzi nimo ishyira mu maboko y'abirwayi nuko nyine ajya mu maboko y'abirwayi ariko arakwiye ya maboko yakiwe n'abandi benshi cyane rero urugamba rwo guhagarika jenoside n'uburyo yahagaritswe n'imbaraga zakoreshejwe ariko n'ubushishozi no gukomeza kugira ngo igihugu cy'u Rwanda kibe kimwe iyo yari decisional point ikomeye cyane y'aho u Rwanda rwari gushobora kubaho cyangwa se rwari kuzimira burundu ariko icyabananije ni ibintu bitatu icyabananije zone turquoise gukomeza new french intervention kugira ngo ihere hariya ahari igikombe cyangwa mu kindi ni ukubera ko aho yakubitaniye na RPA ahantu habiri binjira muri Butare iminota barwanye na RPA basanze kurwanya na RPA atari ibintu byoroshye bahita babuzigurira Kigali aho bakubitaniye na RPA baturuka Kibuye ku Rutare rwa Ndaba mu minota makumyabiri arakambari ya RPA ikaba disabinira imbunda zose iyo kamanda ataba ofisi muzima yari kwerezaho agakoresha no wenda akanabica ariko nuko yabajije ati mutari n'abafaransa ndabamenyesheje ndabagisamiriza imbunda ubone bati bahe imbunda zabo bagende yabashije imbunda zabo bariruka abafaransa baragiye nuko bagiye ariko ofukose urumva niyo mpamvu jenoside igikongoro kibuye cyangugu bitunze bigakorwa n'uwakize nimaga kubw'imana gusa ariko ubundi imigambi yari yuzuye icya kabiri cyababujije ni uko byavuzwe kenshi cyane ko mu Rwanda harimo gukorwa jenoside bumva ko bagiye bibasose na jenoside bagiye gukora ariko icya gatatu cyatumye bagenda ni uko yosefa baje gutabara yabacagaho inkumi irihwa nk'iyo muri kongo babura icyo guhagarika basanga abayibonye biba ngombwa nk'uko ko bayisanga muri kongo za mugunga katare gahindo kashusha kamanyura katana bajya kuba ariho
batale kupanga yomo hutu kugira ngo bazane ibikoresho baborganize neza kuko n'ibintu bari babitwaye batreininge mu buzi noneho boorganize neza bahere mu majyepfo kugira mu majyaruguru y'uburengerazuba baze noneho ibihumbi n'ibihumbi batsemba icyo gihe filosofe yabo yarimo uwasigaye mu Rwanda noneho yaba umupira mu Mututsi uwasigaye mu Rwanda wese ni inyenzi bari guhera usize ko kugeza mu gihesha muri Rubavu baza kubatsemba niwo wari umugambi ntacyo bari bize n'umuri ayo mateka mugufi bari bamaze kubona ariko ibyo ntibyakunze ari nabwo nyakubahwa perezida wa repubulika yongeye bwa kabiri tugikibuye Rwamagana abwira yiwe ati mukure bariya bantu ku mupaka n'impunzi nimukure nimuvangure abaturage n'abasirikare n'interahamwe mubavangure abafite imbunda mubashyirwaho impunzi muzishyire ukwazo ariko nibaguma hariya mu nkambi bafashwa bategura kongera gukora jenoside ndajyayo mbyikorera ngo ni ibyo ngiye kumva bwa kabiri yarambutse arabyikorera yarambutse arabikora nibuka none yaje kutubeshyabeshya kwa kundi batekereza ko abantu bose ari ibicucu baraza tukirirwa aha ngaha dukora za mapu za guma ngo koridozi ngo koridoro ngo mpunzi zizaca aha ngo zikorerwe wani korerwe tu ngo hanyuma bikagira ariko bibona ko ari ibintu byo kudukinga mu maso iyo dutegerezaho gatoya cyane mu minsi mikeya iri feza ya jenoside yari kongera ikaba kandi icyo gihe arapiye yari wiki cyane yari wiki cyane kuko urumva bo bari kuza ibihumbi n'ibihumbi ntacyo arapiye yari imaze kujya resosi muri icyo gihugu byari kugorana so kuba rero yarababwiye ati mwigize impunzi hafi hirya bakangura akabyikorera kuri iyo pointi naho u Rwanda rwarasabagize rwarakize kuko intambara yagiye hakurya impunzi zagarurwa zirakirwa zirakuzwa n'abasirikare ba isifari batahungiye kuri mashyamba nabo baragaruka binjizwa mu ngabo iba porosesi no gutangira kubaka igihugu na porosesi yo gutangira kubaka igihugu kibereye abanyarwanda iyo itaza kuba ayidiyoloji ibitekerezo bihamye bizima dekoresha ayidiyoloji u Rwanda ntabwo ruba rumeze nk'uko rumeze ari nacyo dusabwa tudeyi cyane cyane abanyarwanda cyane cyane mu gihugu aricyo musabwa dekoresha ayidiyoloji gutekereza neza gutekereza mu buryo butari naho mu buryo bugari bugari kubera ko mufite everything mufite leadership mufite mentorship mufite n'amateka mabi mwigiraho mufite noneho n'ibyiza tumaze kubona byo kubaka igihugu byo kubaka igihugu ni ukuba amaso ni ukubyitondera kandi kubera ko twagize amateka buri kantu kose tuba dukwiye kukashishoza buriya mu Rwanda iyo bavuga open political space abazungu bakazana za demokarasi zabo western demokarasi ubu open democratic space political space ubu mwafunze political space icyo baba bavuga muri make ni mufungure kugira ngo yinjire mu bitekerezo ijyemo kuko nayo ni freedom of space ni konti sikwa iyo bavuga babaye ingabire n'iki byose kubera icyo baba bavuga ingabire de hiro de hiro de hiro nuko nyine bumva ko agomba kuba mu Rwanda hari upropagatinga de hate campaign kubera sosiyete ya kiri bayikora ushobora kuvangurira mu buryo bworoshye buri kintu cyose ntabwo uvuga media ntabwo dufunga media ariko media iganisha kwivangura kuri twe ry'abafiri media
ariko abandi bayita kuri mubi ni ukuvuga ko twebwe kubera amateka yacu na sosiyete yacu dufite gukora the right choice y'ibitubereye bitatubanyuranira mu kubaka the strong Rwanda the strong nation ishingiye kuri fundamentals zigandinga against any possibility ya divisionism ariko muzabireba bose n'abaturwanya n'urwanya u Rwanda abatubatuhagaje nabo bumva bo mu mibare yabo muri calculations zabo muri senario z'intambara bakora senario bavuga bati u Rwanda kurutera biroroshye kubera ko tuzi ko niturutera turadivayidinga populesho nituduvayidinga populesho biroroshye niyo senario baba bakora ariko bakibagirwa ko u Rwanda rwabayeho imyaka myinshi ibihumbi n'ibihumbi rugizwe n'ingabo z'abanyarwanda bahuriyeho rukiyubaka as a strong nation mu karere rukaba a national state kandi rwaterwa abanyarwanda bagatabara nk'abanyarwanda bose kimwe that's what preserved the Rwandan state nuko abanyarwanda bose baburengeye ariko ubu ngubu ababa bashaka gutera n'abo bose n'ibisisi bya jenoside n'imisambo byonyiba bose senario bakoresha senario y'uko u Rwanda rushobora kuba divided nk'uko rwabaye divided mu gihe cya byose akaba ariyo ariko the danger uko bo barashaka u Rwanda ariko senario bakoresha ni division ubwenge buke yambayinga into the division aspect ariko akibagirwa ko target yuba rwanda ari u Rwanda finally u Rwanda niko rusafariye ntabwo umuntu yatera u Rwanda ngo yuze u Rwanda ngo wowe uvuge ngo kubera ko nabaye divayide ngo wayiguye safariye ntabwo ushobora gusafariye ntabwo bidashoboka kuko turabona ko bagiye barwagiye nk'igihugu umugabo wa mbere niyo mwanezeze mu kintu cyitwaga ahiye ahiye ivamo ahirwa nari igituro haza kuvamo efuderi irarwana naragiyefu muri kongo kugeza baragiyefu yageye aho igasanga nta mpamvu zo kuva muri kongo kubera ko efuderi aho yari yigejeje yari izi ko itashobora kuzanza mu kabuza aza gutegereza inakomereza ariko basigayeyo muri iyi myaka ibiri ishize icyo bakoraga ni iki bakoraga intambara hagati yabo barwana hagati yabo barwana efuperi yica n'ibice abitwa abanyenduga ubwo abanyenduga ni muri ya za divisionizi za leta y'imbaga yari yarashyizeho abakiga n'abanyenduga bisuranamo barwana abitwa abanyenduga bo muri majyepfo bakavuga ngo n'ubundi mwebwe abakiga mwatwambuye ubutegetsi mutuma n'inyenzi ziza zikabakuraho bwangombwa ubwo barumva ibya karibani abakiga nabo bati ntacyo mumaze baratangira bararwana muri kongo bararwana bamaze igihe barwana kurwana ariko kurwana kurasana muri masisi ukibaza ese uri munyeshuri aratwara iki aratwara amasisi aratwara u Rwanda aratwara bakarwana bakarwana ubu bageze aho ngaho uwitwa mudacumura n'abandi bitwa ntabunguka basi basiga ubwo nta bita bakiga ubwo wumva ariko u Rwanda batekereza umutwe niba uri mu masisi muri kongo umaze imyaka 25 mu mashyamba ya kongo utabona izuba ukaza kurwanya intambara y'abakiga n'abanyenduga witwa ngo urarwanya u Rwanda nujya mu Rwanda uzaza iki icyo uzazana mu Rwanda cyakubaka ni iki bikakuyobera ubwo of course byerekana n'ubundi ingengabitekerezo na ibyo bintu byose yari barimo
yabakoresheje bya bintu byose nicyo ari byiza ubwo rero bamwe basigaye mu majyaruguru sinzi uko bangana imibare yaho ni significant abitwa ngo ni abakire abitwa ngo ni abanyenduga bararongotana ngo baramanuka ngo barashaka kwegera Burundi ngo bazaturuke mu majyepfo bageze ko ahitwa za Kalehe bakubitana na Fari bakubitana na Mayimayi zirarasa barunze barataboneka bayongiye barasaka bakuraho agace k'abantu ngo bagonye kuri mirya ngo bafashe nyamasheke ngo bafashe kimwe ngo bafashe inyuma kurisoko mirya ngo bandikiye bababwire ngo aho mwohereje umunyungu barebe nibakubwira bakakwereka n'umuntu uzabe imbere nta n'umwe bashobora kukwereka waje umunyungu bazavamo ntabwo waza ntabwo wagera nta n'ubwabo watsinda niba kutwereka ingufu zingana gute ntabwo wagera wa fighting for a wrong cause the moment you're fighting for a wrong cause you are defeated on the start line yari ni uta start line mu gisirikare aho mugenda mukavuga ngo aho tugeze ni start line ene tayi turakubita nk'abaduri mukakokinga mukaba ruri kurasa iyo sitatirane iyo ufite ingengabitekerezo ya jenoside ariko urwanira ngo uraza mu rwanda intambara igutsindira kuri sitatirane utaranagiye kuri sitatirane uba watsinzwe kompiyute harwana ideoloji nzima harwana ibitekerezo bizima hatsinda ibitekerezo bizima ibitekerezo byo kubaka igihugu ubwo rero dukeneye abantu benshi cyane benshi tujye benshi ntabwo zihagije nagato wenda geography location yacu aho iri ntabwo nkiruza polisi y'imbuza ubwo ndavuga isiko aga factors za developumenti zikunze gitoya gito cyane ntabwo waba igihugu gito gisayize ngo kuba igihugu gito in economy ubonye ube akavuga ko mu bantu neva ugize abantu benshi ubwo iki gihugu kinini cy'umunsi ugize abantu benshi bafite konite bari koritetive bafite konite bakora batekereza neza bitangira igihugu nubwo waba uri mu gihugu gikomeye ube munini cyane kandi niyo filosofe ya nyakubahwa perezida wa repubulika kuba thinking big murabizi thinking big binarifaringa ko igihugu cyawe ari gito gikemye kuko niyo wakize mu mutwe uba wakize so niba dushaka abantu benshi bameze neza batuma ikoro yacu izamuka ubundi akaza ngo ararwanira kumara abantu urwanya kumara abantu ntabwo ushobora kumva kuko niyo amaze abantu arongera akamara n'ibindi kuko filosofe ni ukumara nta kindi so bariya bose rero uko bafatanyije uko baryana uko bagira gute ni karakitarisitike ya bankarakita politikisi zabo zitatuma bagira aho bagera na gato so iyo twibuka rero twubaka igihugu cyacu ntabwo dukwiye kuba disitrakitedi tuvuga ngo hari byacitse foromu enigode uwo ari we wese nubwo yaba afatanyije n'abandi abo ari bo bose ntabwo bishoboka imbaraga zahagaritse jenoside nyuma y'imyaka 25 inshuro zikubye ni nyinshi cyane ariko ntabwo n'urubyiruko rwose rw'u Rwanda aho ari bo bose
Thank you.